nzavuge ku bintu umuntu akwiye kugumana nk'ibanga rye. Uyisunyibutsa wa mwana wahoraga kwa sekuru arira aboroga kubwo guhora asekwa n'abanyeshuri biganaga. Bakundaga kumuserereza uburyo wabo baburara, iwabo ngo baryaga rimwe ku munsi, uburyo ari abakene, uburyo se yirirwa akubita nyina, uburyo se ari umusinzi n'ibindi bitandukanye bamusererezaga aho ngaho ku ishuri. Sekuru mu gufasha umwuzukuru we agamije kumuhoza, yamubajije uwabwiye abo banyeshuri ibyo byose bamusererezaho by'iwabo mu rugo. Yaramubajije ati, ninde wabwiye abo banyeshuri ko papa wawe ataha yasinzaga kubita umugore we? Ninde wabwiye ko murya rimwe ku munsi? Umwana ati, yewe bimwe ninjye wabibwiye abo banyeshuri. Ati, ninjye wabibabwiye rwose, ndi kubaririra. Sekuru ati, rero niba abanyeshuri bawe bagusererereza bakaguseka bakagukoba, ikibazo ntabwo ari bo, ahubwo ikibazo ni wowe wabibabwiriraga iki ubundi? Ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya buri kimwe cyose kikwerekeyeho. Niyo mpamvu mu byo uvuga byose hari ibyo ukwiriye kwigumanira ubwawe. Iyi chapitre ni nziza rwose, abantu benshi bakwiye kuyikurikirana. Nigeze kubabwira ko 20% by'abo ubwira ibibazo byawe ntabwo baba babyitayeho. 70% by'abo ubwira ibibazo byawe bo babishimiye kubifite. Mu gihe 10% by'abo ubwira ibibazo byawe nibo bonyine bashobora kugira ikintu babikora ngo tekereze ibyo bintu. No kuvuga mu bantu 100 ubwiye ibibazo byawe, 10 muri bo nibo bashobora kugira ikintu babikoraho. 70 bo barishimye, bishimiye ko bifite. Mu gihe 20% uri kubamarira igihe rwose nta nubwo babyitaye. Umwana rero yakoze ikosa ryo kwimena inda abwira umuhisi n'umugenzi mu banyeshuri biganaga ibibera iwabo mu rugo, nyuma biza kumubera umutwaro kuko abo yabwiye ibibazo bye nibo bamusererezaga. Niyo mpamvu rero atari buri wese ukwiriye kumenya ibyawe. Hari ibintu rero udakwiriye kubwira abobonetse bose. Hari ibikwiye guhora rubwira kuri wowe gusa. Hari ikintu kinini kizahinduka mu buzima bwawe niwiga kugira bimwe mu bintu runaka ubwira ubwawe gusa, ukabifungura gusa ku bantu ba nyabo aho kuba ababonetse bose. Kubera ko uko wimena inda cyane, uko byagenda kose birangira ari wowe uhababariye. Hari ibintu rero bishobora kugera nko ku 10 nakubwira udakwiriye kuganiriza ubonetse wese. Ikintu cya mbere udakwiriye kuganiriza ubonetse wese harimo ibijyanye n'umutungo wawe. Ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya uko uhagaze mu bijyanye n'umutungo, uko ukennye cyangwa se uko ukize. Kumubwira umurage wahawe, amafaranga watsindiye, amafaranga ufite kuri konti, amafaranga winjiza n'ibindi birimo, wenda amamodoka utunze, amazu, amadeni ufite se, ibijyanye na business zawe n'ibindi bitandukanye. Iki ni ikintu udakwiriye gufungukira kubwira buri wese, nk'uko nawe utapfa gutinyuka kubibaza mugenzi wawe uko wiboneye. Izo mbaraga zituma utahita ubaza umuntu umutungo we nizo zikwiye kukwigisha ko atari byiza gufungukira buri wese ibijyanye n'umutungo wawe. Uko wivamo kuri iyo ngingo ni kuha urwaho abanyeshyari, abanzi bawe, ukabaha impamvu zituma bagushyira hasi. Wibuke ko abantu barimbura icyo babashije gusobanukirwa. Icyo batasobanukiwe, icyo batazi, nta kindi bagikoraho uretse kukivugaho amahomvu. Iyo rero benshi bazi umutungo wawe, muri abo benshi habamo bose abakugirira neza n'abakugirira nabi. Hari ababi rero bashobora no kugira ishyari bakabiheraho bakakurangiza, bakakugirira nabi cyangwa se bakakugambanira. Ntabwo ari buri wese rero ukwiriye kumenya ibyawe ku bijyanye n'umutungo wawe. Ikindi kintu cya kabiri udakwiriye gufungukira ubonetse wese ni amateka yawe mu by'urukundo. Ntabwo ari buri wese ukwiriye kuyamenya. Ibihe byose wagiranye n'abantu runaka mwakundanye, abo mwabyaranye, abo mwasambanye, abo wabenze, abakubenze, bikwiye kuguma hagati yawe nabo. Ntabwo ari byiza kubibwira isi. Ibyo mu rukundo bigume muri wowe ndetse n'uwawe. Kubibwira ubonetse wese ni ukwimena inda. Ibibazo by'urukundo, ibiganiro wagiranye n'uwo wakundaga, amafoto n'ibindi bifitanye isano nabyo, ubwo n'ubwira ubwawe. Ntugakore ikosa ryo kubibwira ubonetse wese. Ntabwo ari buri wese ukwiriye kubimenya.
ibyo nibibazo wenda waganiriza ngumuhanga muri byo nabwo wenda ugamije kwa kugira inama wenda mu gihe byaguhungabanyije ariko nawe akaba ari indobanure kandi nawe ntakwiriye kumenya byose kereka wenda bibaye ngombwa urugero wenda ari jyaba ari ngumuhanga mu by'imitekerereze cyangwa se umuhanga mu by'ibitsina ukawabimuganiriza mu rwego rwo kugira ngo amenye ahantu ikibazo kiri akugira inama mu gihe wenda byaguhungabanyije ariko ibindi bintu bijyanye n'urukundo ntabaga ari byiza kubiganiriza abantu nubwo yaba ari umuntu wawe wa hafi nubwo yaba ari mama wawe cyangwa se papa wawe nubwo yaba ari umuvandimwe ntabwo ari byiza kumubwira byose kubyerekeranye n'urukundo kereka wenda hari icyo bigiye gukiza aho birashoboka wenda yuko hari ibyo wamubwira ntabwo ari ibintu rero ukwiriye kuganiriza umuhisi n'umugenzi hanyuma ikindi kintu cya gatatu udakwiriye kuganiriza buri muntu wese ubonetse ni ibintu uri gupanga kwerekezamo si buri wese ukwiriye kumenya ahantu ugiye kwerekeza intambwe yawe ikurikiraho ntabwo ari buri wese ukwiye kwimenya akazi gashya ugiye kujyamo ahantu hashya ugiye kwimukira n'ibindi byose upanga ntabwo ari buri wese ubikwiriye niba ari business ushaka gutangira niba ari umukoro runaka ushaka kwiga ntabwo ari buri wese ukwiriye kubimenya ntabwo ari ngombwa kubitanga mitangazo niba uri gushaka gatanya ibintu byose panga muri ejo hazaza ntabwo ari byiza kubyasasa mu gihe bitaraba ntabwo ari buri wese ukwiriye kubimenya hano uba wirinze ibihuha bitari ngombwa ubu nirinze ko n'igihe ibyo wapangaga bidakunze hari ingaruka bizakugiraho nta pressure uzabikuriho icyo gihe reka abantu bahore babona ubuzima bwawe bwite nk'ubufunze bizakurinda imitego myinshi y'ababisha akenshi ukunze kwasasa ibintu nk'ibi bagite uteganya muri ejo hazaza birangira wakiriye inama zirimo icyo nakwita nka diare izi nama rero zigatuma imipango yawe itagerwaho cyangwa se ikagerwaho igice ariko iyo ubigumanye bituma nyine ubibwira umuntu wa nyawe wa wundi ubikwiriye wa wundi uzaguha inama za nyazo cyangwa se wawundi uzagufasha muri ibyo bikorwa byawe ntabwo ari buri wese rero ukwiye kumenya next move yawe ntabwo ari buri wese ubikwiriye ahubwo uburyo bibaye byiza wareka ibikorwa bikaba ari byo bisakuza cyane kurusha amagambo yawe wowe ugakora abantu bakajya bavuga ibyakozwe kurusha uko bavuga ibiteganya ikindi kintu cya kane ukwiye kugira ubwira mu buzima bwawe ni ukuvuga atari buri wese ukwiriye kukimenya ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya uko ubuzima bwawe buhagaze ahangaha ndavuga ubuzima buzira umuze cyangwa se n'uburwayi nubwo byaba ari uburwayi ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya ko urwaye indwara runaka kereka ari umuganga wawe cyangwa umujyanama mu by'ubuzima wihariye naho ubundi indwara yose aho ibihe bigeze ntabwo indwara nyinshi zigikizwa no kuzirata bisigaye ahubwo bisa naho byabaye nk'ikinyuranyo indwara nyinshi zisigaye zihuhura abazirata kera baravugaga ngo indwara ikizwa no kuyirata abadufasha gukira indwara bari bagifite icyo nakwita nk'ubumuntu gusa muri ibi bihe isi yabaye mbi abantu bakunze imiya kurusha ubumuntu ari igihe urata indwara runaka ariko ukayiratira ikirura kigamije kugukuramo nk'amafaranga indwara yawe yibwira umuntu ubifitiye ububasha kandi wenda ufitiye icyizere yuko ari cyo yagufasha ni nka wa mwana wari ufite se umubyara wari umuganga ise yari afite n'ivuriro rye igihe kimwe umwana yasoje kaminuza afite amanota meza cyane mu by'ubuvuzi se byaramunejeje cyane arangije aramubwira ati mwana wanjye rero ati warakoze rwose kandi ndagushimira ko witwaye neza mu mashuri ndetse ugatera ikirenge mu cyanjye ukiga ibyo nanjye nize imbaraga zanjye rero ziri kugenda zigabanuka umurage nkuhaye n'iririya vuriro ryacu genda nawe uribyaze umusaruro se w'umwana yahise yigira mu biruhuko amara y'igihe umwana asigara yita ku bitaro byose ariwe muganga mukuru akaba n'umuyobozi savuye mu biruhuko umwana yaje kumwakira ku kibuga cy'indege ndetse amusanganiza inkuru itangaje aramubwira ati papa amasomo nize ntabwo yapfuye ubusa tekereza ko mu gihe gito umaze ndetse igihe kitageze ku mezi ndi umuyobozi w'ibitaro nkaba n'umuganga mukuru hari umurwayi wari umaze mu bitaro imyaka igera kuri 30 yose gukira byarananiranye ari mu bitaro byacu ariko ejo naramusezereye arataha yakize burundu
se umwana yise amukubita urushyi arangije aramubwira ati mwana wange uri ikigoryi business yose urayirangije kwera kuriya murugwayi ni umukire afite imiryango ikize cyane imufasha ne watumye wigura rangiza ndetse amafaranga bahoraga bishyura ibitaro niyo yarihiraga muri umuna wawe none ngo wamuvuye arakira yatashye umwana yarumiwe saramubwira ati kwisi wahageze ngiyo rero isi tubamo ni monde ya benefice indwara nyinshi ntabwo zigikizwa no kuzirata ahubwo iyo irase cyane ukayiratira batabikwiriye hari igihe birangira rwose ikujahaje kurushaho turimo turavuga ku bintu bigera ku icumi ukwiriye kugumana nk'ubwiru udakwiriye gufungukira buri muntu wese ubonye muri make unabifungukiye ku muntu runaka yaba ari umuntu wizeye neza yaba ari umuntu w'ingirakamaro kuri wowe yaba ari umuntu ubikwiriye yaba ari umuntu watekereje inshuro igihumbi kugira ngo bimubwire twari tumaze kubona ko icya kane ni ibijyanye n'uko ubuzima bwe buhagaze cyane cyane kuri ingingo ijyanye n'uburwayi nari maze kubabwira impamvu indwara nyinshi ntabwo zigikizwa no kuzirata kera niko byari bimeze abantu bagifite ubumuntu ariko muri iki gihe indwara nyinshi ahubwo urazirata ugasanga bibaye ikinyuranyo hari igihe uyiratira abatabikwiriye bikarangira ahubwo baguhuhuye ntupfe ntunakire bakakonga amaraso kugeza ushizemo umwuka ntabwo ari buri wese rero ukwiye kumenya ikibazo cy'amagara yawe muri ibi bihe ikindi burya biba byiza ibibazo by'uburwayi ubiganirije umuntu ubasha kukumva urugero akaba ari umuganga wawe ujyanama mu by'ubuzima aba yarabihuguriwe nawe kandi ugahitamo w'indobanure kubera ko ubuzima bwawe ikintu gikomeye cyane udakwiye guha umuntu uwo ari we wese ngo akite kuko yiboneye agikinire kuko yiboneye ubuzima ni ikintu gikomeye nk'uko imodoka udapfa kuyijyana mu igaraje ubonye ni nako n'umubiri wawe udakwiye kuwujyana ahabonetse hose ikindi burya indwara nanone ushobora kuyiganiriza undi muntu muhuje ikibazo kubera ko burya hari ukuntu mamuhuje n'ibimenyetso bimwe na bimwe mushobora kuganira hagati yanyu iby'uburwayi burya wabiganiriza aba bantu bawe ba hafi cyane cyangwa se umuntu ushobora kugufasha ushobora kuba umufasha wawe umukoresha wawe se cyangwa se abo mu muryango wawe ukeka ko bagufasha hejuru yawe rero ukigengeseramo ikintu rero cya gatanu ukwiye gukomeza kugira ubwiru mu bijyanye n'ubuzima bwawe udakwiriye gufungukira buri wese kugira ngo ukimubwire nukabwira abantu ibibazo by'umuryango wawe burya buri muryango wose ugira ibibazo byawo kandi buri muryango ugira uburyo bwawo bwihariye bwo gukemura ibibazo byawo ntabwo ibibazo by'umuryango bijya bikemurwa mu buryo bumwe bishobora gusa ariko ntabwo bijya bikemurwa mu buryo bumwe abantu bo hanze iyo bumvise ibibazo biri mu muryango wanyu abenshi muri bo babyuririraho bakawurimbura nimugira ikibazo rero mu muryango mujye mwicara nk'umuryango nyine mubikemure hagati yanyu iyo ubwiye abantu ibibazo by'umuryango wawe ugaragara nk'umunyantege nke cyangwa se nk'umuntu usuzuguritse imbere yawe ugaragara nk'umuntu uri kubatetaho kuko nabo bafite ibibazo bimwe na bimwe binarenze ibyawe mu miryango yawe kubera ko nta muryango uba uri ibibazo nta mubano w'abantu mutagatifu ubaho ntabwo bibaho ahari abantu ntihabura uruntu runtu ahubwo uburyo muganira ku byo mudahuza nicyo gisigara kibara abana bashobora kugirana ibibazo batumvikanaho n'ababyeyi babo ababyeyi bikabuko umugore n'umugabo bikabuko imiryango nuko ihora ibyo ni ibintu bisanzwe ariko kirazira kubyasasira ubonetse wese iyo byashashe hari igihe utanga amakuru atari ngombwa kutanga bikaba byagira ingaruka nyinshi zitandukanye hanyuma nihuse cyane ikintu cya gatandatu udakwiye kuganiriza ubonetse wese ntuzigire na rimwe uganiriza ubonetse wese ibijyanye n'inzozi zawe ibyo ushaka gukabya ntabwo ari buri muntu wese ukwiriye kubimenya ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya ibijyanye n'inzozi zawe hanyuma ikindi kintu cya karindwi utagomba kubwira abantu babonetse bose ni ibibazo by'ubuzima bwawe bwite kubwira abantu ibibazo byawe akenshi bikuba ibibazo ufite kurusha uko bibikemura cyangwa se bibigabanya abenshi mubumva ibibazo byawe twanabibonye haruguru ndi gutangira ntabwo babigabanya ahubwo barabyongera
nakubwiye ko 20% byabo tubugira ibibazo byacu ntabwo baba byitaye uburi kubatwarira umwanya mugiye 70% byabo bibagira baba bishimiye ko bifite bikomanga mu gatuza rwose mu buryo badashobora kukwereka by'uburyarya bikomanga mu gatuza kufite ibibazo 10% byabo bibagira nibo bonyine bashobora kugira icyo byibuze bashobora kubikoraho bivuze ko mubana 100 ubwo ibibazo byawe 10 gusa muri bo nibo bashobora kugira ikintu bagufasha kumenya bicumi rero bisaba ubwenge kugira ngo umenye uko ibibazo byawe uri kubibwira umuntu wa nyawe hari nuwabikabirije avuga ko ahubwo 20% by'abumva ibibazo byawe ntabwo baba byitayeho mu gihe 80% by'ababyumva bikomanga mu gatuza bishimira ko bifite aha yagaragaje ko hafi 0% ariyo bashobora kugira ikintu bakora ku bibazo byawe abenshi rero baba babyishimiye gusa wenda hano yarakabije yibuze ingingo y'10% yuko hari abantu bashobora kugira ikintu bakora ku bibazo byawe niyo twashyigikira kurusha iyi ngi igaragaza nkaho ari 0%. Niyo mpamvu rero ugomba gutekereza inshuro 1000 mbere yo kuganiriza abantu ibibazo byawe mbere yo kugira uwusangiza ibibazo byawe. Ikintu cya 8 ukwiye kwitwararika mu bijyanye n'ibintu uvuga cyangwa se ubwira abantu ibintu byose by'ibanga ntabwo ari byiza kubimena. Rimwe na rimwe ugomba kuba akabati ku bintu bimwe na bimwe cyane cyane ibyo wasabwe kugira ibanga. Burya kumenerwa ibanga birababaza cyane. Niba byakubabaza rero nawe uwari kubikije ntukamuhemukire. Muntu nagusaba kutamena ibanga runaka yakubikije ntugakore ikosa ryo kumugambanira. Nubwo wakumva ntacyo bitwaye ko wabiganiraho n'abantu runaka kandi nubwo yaba ari umuntu wawe wa hafi nko kubiganiraho n'umubyeyi wawe cyangwa inshuti magara ntabwo ariko ibintu byose ukwiriye kubivuga. Niba ibintu ari bya babiri mwarabyumvikanyeho gutyo ntukwiriye kuzanamo undi muntu wa gatatu wari wese. Uko umuntu yaba ari uwawe gute ntukamubwire ibyo wabikijwe mwibanga na mugenzi we. Kereka wenda hari ibibazo bigiye gukemuka kubera kubivuga. Urugero hari nk'ubuzima bugiye kurengerwa. Niba kumena ibanga bifite umumaro kurusha kurimira aho ngaho rwose nta kibazo. Wibuke ko ijambo ryasohoye mu kanwa akenshi kurigarura ntago bishoboka. Yari ririmbura rero biba birangiye ntagaruriro. Iteka ryose rero jyurinda isezerano watanze. Kereka niba kumena ibanga cyangwa se kurekura iryo sezerano hari ikintu bishobora gukemura. Icyakenda ukwiye kwitwararikaho ni amakuru ajyanye n'inama wahawe n'ababifitiye ububasha. Muri make inama wahawe zaba iz'ubuzima, iz'akazi cyangwa se izo muri business ndetse n'izindi izo arizo zose ntabwo ari byiza kuzibwira ubonetse wese. Abantu burya baratandukanye, burya ushobora no kugera imbere y'umuganga akagira inama runaka aguha akurikije uko akubona ariko izo nama guhaye mugenzi wawe muhuje ikibazo akamubwira ibitandukanye n'ibyawe kubera ko imibiri y'abantu n'imyitwarire yabo iratandukanye. Ni byiza rero kwirinda gusangiza abandi bijyanye n'inama uhabwa zerekeranye n'ubuzima bwawe kubera ko buri wese yigenga mu buzima bwe. Izo wahawe ntabwo ari izireba abantu bose muri rusange, buri muntu wese arihariye. Rero bikaba bibi rero iyo ari nk'inama zijyanye n'ibibazo byo mu mutwe ntabwo ari byiza kubiganiriza ubonetse wese. Hanyuma ikintu cya nyuma nasorezaho ukwiye kwitwararika mu bijyanye n'ibintu uganiriza abantu ni ibibazo wagiranye n'uwahoze ari inshuti yawe. Cya 10 ukwiye kwitwararikaho ni ibibazo wagiranye n'uwahoze ari inshuti yawe. Burya ubuzima bw'ubushuti runaka ntabwo ari byiza kubuganiriza ubonetse wese. Kereka wenda ari umuntu ukeka ko yakunga na mugenzi wawe mwari inshuti abantu bashobora gukomanya amahembe hakaba hazamo agatotsi. Niba hari ibintu runaka mwari muhuriyeho byatumaga mu inshuti reka biguma ari ibanga hagati yanyu ntukabiganiriza ubonetse wese. Kereka ari ku mpamvu zo kwiyunga kandi ubwo mwashwana burundu amabanga ari hagati yanyu ugomba kuyamira. Ngibyo rero ibintu udakwiriye gufungukira ubonetse wese. Mu buzima ni byiza kugira abantu uganiriza ibikwerekeyeho ariko ntabwo ari buri kimwe cyose gikwiye kuganirwaho ari byo nawe ubwawe ukwiriye kwigumanira. Mu byo rero uganiriza abandi ibikwerekeyeho rimwe na rimwe ukwiye kujya ushyira mu bwenge kugira ngo ubifungukire byose. Ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya uko ubuzima bwawe bwose buhagaze.
kuba umuntu muri incuti yewe nubwo mwaba mubana nubwo yaba ari umubyeyi wawe cyangwa se ari umuvandimwe ntabwo ari ngombwa kumubwira buri kimwe cyose kikwerekeye ntabwo ari itegeko kuko ingaruka iyo zije akenshi uzahara cyane wenyine uzahara ni wowe abantu bashobora kugufasha uko bashoboye ariko iteka ryose ububabare ni gatozi ingaruka ni gatozi ibihano ni gatozi niyo mpamvu rero atari byose ufungukira kuri bose gusa nk'iyo hari icyo wenda ibyo uganiriza abandi byakemura aho rwose nta kibazo niyo mpamvu nyine ugomba gushyiramo inyurabwenge ntabwo ari ihame ijana ku ijana niba kubigumana bishobora kugushyira mu byago kurusha uko byaba bimeze wabivuze ibyo nta kibazo na kimwe kirimo ubwo ni ukwitabara ariko niba ntacyo bikiza bigumane byaba byiza kurusha kubivuga uvuga gusa mu gihe ibyo uvuga ari ingirakamaro kuruta kubiceceka naho birabyo kwasasa byo ntabwo ari byo niba kubivuga hari icyo byakemura mu gutuma umva cyangwa cy'ubuzima kurushaho aho ho rwose nta kibazo ariko ntabwo ari buri wese ukwiriye kubyumva ugerageza kubibwira abo ukeka ko ari abanyabo wenda bakaba bagutenguha nyuma ariko byibuze wabibwiye abo ukeka ko ari abanyabo ngibyo rero ibintu 10 ukwiye kwitwararikaho mu kubibwira abantu icya 10 twabonye ko ari ibibazo wagiranye n'uwahoze ari inshuti yawe ubwo ni mu bucuti busanzwe icya 9 twabonye ko ari amakuru ajyanye n'inama wahawe n'ababifitiye ububasha nyuma icya 8 twabonye ko ari ibintu byose by'ibanga n'ubwo niba umuntu akubikije ibanga ntabwo ari byiza kuri mena icya 7 twabonye ko no kubwira abantu ibibazo by'ubuzima bwawe bwite no kwitwararika hanyuma icya 6 nuzigira nari nguganiriza abantu bijyanye n'inzozi zawe ushaka gukabya nabwo ari buri wese ukwiriye kubyumva icya 5 nukabwira abantu ibibazo by'umuryango wawe hanyuma icya 4 twabonye ko ari ukwitwararika kuvuga ibijyanye no kubuzima bwawe buhagaze cyane cyane kuri biriya bijyanye n'uburwayi icya 6 ntabwo ari buri wese ukwiye kumenya next move yawe aho ugiye kwerekeza imipango yawe ntabwo ari buri wese ukwiye kwimenya twabonye impamvu hanyuma icya 2 udakwiriye gufungukira ubonetse wese ni amateka yawe mu by'urukundo icya 1 ni ikijyanye n'imitungo yawe